mwaramutse bakundwa mu mwami Yesu aho muri hose ndabatashya ndabifuriza igitondo cyiza ndabifuriza umugisha uvuye ku mana igitondo rero ni igitondo tuba turi kumwe dusenga turi imbere y'Imana mu masengesho ya twibature aho dusenga njya mvuga ngo umunsi mubi ni umunsi utasenzemo ijambo rikavuga rero ngo ijambo ryawe ni tabaza ry'ibirenge byanjye rero ni umunsi dusenga tugashima Imana tukayiragiza umunsi ikindi tukaba dufite ijambo ry'Imana dusengeyemo cyangwa se tugenderamo uyu munsi ugikanguka mu gitondo cyakare ko ufite ijambo ry'Uwiteka ugenderamo Imana y'amahoro iguhe umugisha kandi kino gitondo kikubera igitondo kidasanzwe dusoma ijambo tugiye gusengeramo umutwe ijambo uravuga ngo umwuka w'Imana akubanzirize akujya imbere turasoma itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere ijambo uravuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi isi yariho isi yari itagira ishusho yariho ubusa busa umwijima wari hejuru y'umuhengeri maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi Imana yavuga iti habeho umucyo umucyo ubaho Imana ibona ko umucyo ari mwiza itandukanya umucyo mu mwijima gufitiye rero ijambo rivuga ngo umwuka w'Imana kubanzirize Bibiliya iravuga ngo isi yari idafite ishusho isi nta shusho yari ifite habe namba mbega nubwo isi itari ifite ishusho nubwo isi itari hari ngo ariko umwuka w'Imana yari ahari ngo yagendagendaga hejuru y'amazi isi idafite ishusho umwuka w'Imana ayiha ishusho arema umwijima mbe isi yariho ubusa busa nta cyari kiriho nake irabanza irema umwijima umwijima ubayeho ngo irangije ngo irema n'umucyo yaremye umucyo yaremye umwijima yaremye umwijima yaremye umucyo Imana itegeka umwijima igategeka n'umucyo niyo igenga ibihe ibihe n'ibiyobora Imana ariko Imana iyobora ibihe niyitegeka ibihe by'umucyo niyitegeka ibihe by'umwijima niyo ifite ijambo rya nyuma ibihe by'umwijima ni ibigeragezo bitoroshye cyangwa se intambara zitandukanye ariko njya nkunda kuvuga ngo mu mwijima mwinshi nibwo umucyo ugaragara umwuka w'Imana ngo yagendagendaga hejuru y'amazi amazi isi itari ifite ishusho umwuka w'Imana atangira guha isi ishusho umwuka w'Imana atangira guha isi icyerekezo ndagira ngo uyu munsi wa none dusenge Uwiteka aguhe ishusho ayishusho ibidafite ishusho hari ubuzima umuntu acamo yawureba agasanga nta shusho hari imibereho umuntu acamo ugasanga akeneye ishusho kugira ngo Imana yigaragaze kugira ngo Imana yitamure biravuga ngo isi yariho ubusa busa ndagira ngo nkubwire wowe uri musenga uvuga ngo mana ibi nibiriho ibi nibishoboka wenda warasenze ubona biranze warasenze ubona biratinze warasenze ubona umwanzi arakurwanyije warasenze imivumo ibi mivumo ikomeza kuba ibibazo bikomeye ariko hari umwuka w'Imana ubasha kurema Mariya marayika yamubwiye ko agiye kurema umwana w'umuhungu mu nda ye ntiyabyumva atabyumvise marayika bimuhanuriye yaramubwira ngo umwuka w'Imana azakuzaho ndagira ngo uyu munsi wa none umwuka w'Imana akuzeho Imana ireme ishusho Imana igushyireho ishusho umuhanuzi Yesaya avuga ijambo rikomeye aravuga ngo byukuri abagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Imana bukaba bukurasiye ngo dore umwijima
wicura burindi uzatwikira isi ngo ariko umucyo w'Imana uzakurasira. Umucyo w'Imana utanga ishusho, ndamuhamagaye, ndasenze ngo umwuka w'Imana gutwikire muri uyu munsi wowe ubwawe n'umuryango wawe, igihugu cyawe, ubuzima bwawe bwose, umwuka w'Imana gutwikire. Fatanya nanjye gusenga, duhamagare umwuka w'Imana kugira ngo akugende imbere, ashyireho ishusho bidafite ishusho. Ngo isi yariho ubusa, ubusa busa, nta kintu cyariho, ngo ariko umwuka w'Imana yari ahari. Ndasenze ngo uyu mwuka kubanziriza imbere kino gitondo, uyu munsi umwuka w'Imana kubanzirize, umwuka w'Imana ajye imbere yawe, yagiye imbere y'Abisirayeli. Uyu mwuka bavana muri Egypt abageze Kanani mu gihugu cy'amasezerano. Uyu mwuka yaremye igitangaza cyangwa se umwana mu nda ya Mariya atabonanye n'umugabo. Ndasenze ngo uyu mwuka ukuremere ibitariho, biravanga iby'amaso atigeze kubona, iby'amatwi atigeze kumva, Uwiteka yabiteguriye abamwubaha. Ndagusengeye ngo uyu munsi bya bindi wagerageje, bimwe washyizemo imbaraga bikanga, Imana iguhire umwuka w'Imana kubanzirize, bikunde mu izina rya Yesu. Ndahamagaye ishusho, ndahamagaye ishusho, ndahamagaye ishusho. Ndasenze ngo kino gitondo ubuhamya bushya buremeke kubw'imbaraga z'umwuka wera, kubw'imbaraga z'Uwiteka. Hari ubuntu bw'Imana bumanutse muri uyu mwanya ndimo senga. Uyu munsi urakubera umunsi udasanzwe, urakubera umunsi urimo uburinzi bukomeye. Uyu mwuka iyo ukugenza imbere uba wambaye icyubahiro cy'Imana. Uyu mwuka wamanutse mu ishusho y'umuriro ubwo abigishwa bari barimo basenga. Ndasenze ngo uyu muriro w'Imana ukumanukire, muriro w'Imana ukugote uzamuka, muriro w'Imana ukugote utambika, aho ujya hose mu kazi, wakwirirwa mu rugo, ibyo ukora byose, umuriro w'Imana ugutwikire, muriro w'Imana ukwambare, mu izina rikomeye rya Yesu. Ndagushimye mwuka wera, ndagushimye Kristo muzima, ndagushimye kubw'umuriro wawe uje gutwikira umwana wawe, uje gutwikira umujakazi wawe, uje gutwikira ibiganza bye, umuriro wawe utwikire famiye ye. Ngo n'Uwiteka araguhishe, n'Uwiteka kwambitse imbaraga nshya, n'Uwiteka agushyizeho amavuta adasanzwe. Imigozi y'umwanzi ikubiswe hasi, Uwiteka araguhishe. Uyu munsi ukubere umunsi w'umugisha, wowe ubwawe na famiye yawe, mu izina rya Yesu uhabwe umugisha, ugire umunsi mwiza kuri uyu wa mbere, ukubere umunsi wo kurabagirana, ndetse umwuka w'Imana gumane na muri byose mu izina rya Yesu, amen. Kavuge ngo bye bye, turongera nimugoroba mu giterane cy'amasengesho saa 11:30. Shalom, turi kumwe.